bakunzi bacu bakunzi ba Hembura TV, reka tubasuhuze aho muherereye mu bice bitandukanye. Njye ubasuhuza ndi Jamaine, haguma kubaho televiziyo ni Hembura. Tubusa ko tubagezaho ijambo ry'Imana, ubuhamya, amakuru ndetse n'ibiganiro by'ubuzima. Uyu munsi nkuko bibona imbere ya kamera, turi kumwe n'umuganga inzobere, umuganga wacu dukunda kuganira Ibrahim. Uyu munsi wambaza ngo Jamaine tugiye kuganira kuki? Uyu munsi tugiye kuganira ku ndwara yitwa stroke. Niyo mpamvu turi kumwe na muganga Ibrahim Habanabakize kugira ngo adufashe gusobanukirwa neza n'iyi ndwara. Iterwa n'iki stroke? Ubundi stroke ni iki? Ese ni gute wakwirinda indwara ya stroke? Niyo mpamvu tugira ngo rero tumuhe umwanya. Muganga Ibrahim, muraho neza. Guhaye ikaze kugira ngo noneho turifuza ngo tuganirize ku ndwara yitwa stroke. Tumaze iminsi twumva abantu bahitanwa n'indwara yitwa stroke. Ubundi muganga, indwara ya stroke ubundi ni iki? Murakoze kumpa umwanya. Na mbere ndabasuhuza abantu ba Hembura TV aho mwaba muherereye hariho hose. Indwara ya stroke rero ni indwara ikomeye. Ni indwara ikomeye cyane, yavuzweho na benshi. Ni imwe mu ndwara zibasira ubwonko, ariko haba hari icyabayeho kugira ngo byitwe stroke. Ni indwara ibaho iyo habayeho kugabanuka cyangwa guhagarara k'umwuka n'amaraso byatemberaga mu bwonko. Bishobora kugabanuka, bishobora guhagarara cyangwa se bikagenda nabi mu bundi buryo. Turaza kubireba wenda uko tugenda mu kiganiro. Tubona amoko ya stroke, tubona ibiba byabaye kugira habeho ubwoko bw'iyo stroke runaka, n'ibiburanga n'uburyo umuntu ashobora kuza kwirinda stroke. Ubwonko ni byose ku muntu, nibwo bukorodona, nibwo bukontrola, nibwo butuma ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kubaho ku muntu muri mugoma z'umuntu. Ubwonko rero nk'ibindi bice bigize umubiri bukenera amaraso atembera mu bwonko, ariyo abushyira ibyo kurya bibutunga, ariyo abushyira umwuka, ariyo atuma bubasha kugira ingufu zituma bukorodona ibindi bice byose by'umubiri. Iyo sirikulasiyo, ku gutembera kw'amaraso mu bwonko kugenda mu mitsi. Iyo mitsi rero hashobora kubaho ko umutsi uziba. Turaza kwifashisha ingero zimwe na zimwe. Habaho icyitwa kuvura kw'amaraso. Amaraso ashobora kuvura ku mpamvu runaka. Kakantu k'amaraso yavuze kitwa clot. Iyo clot ikaba yatembera muri wa mutsi. Uko rero irimo itemberamo, uko umutsi ugenda ugera kure mu bwonko, niko ugenda uba mutoya. Ugenda uba muto na ka kantu kari gutemberamo k'akabumbe k'amaraso gashobora kugeraho umutsi ari muto ku buryo katabasha guhita. Iyo katabashije guhita gahagarika ya muvuma y'amaraso yari kugere mu kindi gice cy'ubwonko. Icyo gice rero kitagezweho n'uwo mwuka n'ayo maraso gitangira kwangirika, bikitwa stroke iri ischemic cyangwa se guhagarara kw'umwuka bitewe no kuba umutsi wabaye broke. Hashobora rero kubaho ibyo bita ama plaque vasculaire. Ni ibintu biba bikozwe n'amavuta, amavuta ava mu biryo turya bigenda byitekera mu mutsi. Umutsi usanzwe umeze nk'itiyo, uko tuzi itiyo itwara amazi. Yego. Ayo mavuta rero aba yagiye ava mu biryo ashaka kugenda yitekera kuri wa mutsi, akaza gukoramo ikintu cy'ikigonko. Uko kigenda gikura niko kigabanya muvoma y'amaraso yagenda gishika mu bwonko. Uko rero muvoma y'amaraso igenda igabanuka, bishobora no kugira ubwo kiba gifunga wa mutsi. Hashobora no kugira ubwo agaparti gato, agace gato ko kuri icyo giplaque gashobora komokaho kagakomeza na sirikulasiyo y'amaraso, kaza kugeraho umutsi uba muto nako ntikabashe gupasa, kakaba kahagarika muvuma na ya maraso. Ibyo nabyo ni stroke iri ischemic. Hari igihe rero habaho ko umutsi waturika, umutsi ushobora guturika
muri kwa kuba ugenda uba muto ni nako ugenda uba vulnerable ugenda woroha kurusha aho wahereye ari munini. Bityo rero ibyo bishobora gutuma umutsi uturika yamaraso yo kugira ngo akomeza pase mu nzira yawo akaba yabikinga gasohoka mu mutsi akinjira mu bwoko direct kandi usanzwe bitemewe bidashoboka kamaraso asirikira mu bwoko direct atari mu mutsi wayo. Ibyo nabyo bigakora stroke. Ibyo bintu rero ko kuba umutsi waturika ko kuba habaho plaque y'amaribiti cyangwa amafatsi umutsi hagarika yazirika ndumva amavuta atari meza wayare n'ukuri kose amavuta si meza gusa hari amavuta atabamo ibizo ibintu nk'ibyo n'amakolesterol ntayibihwagare uzitegereza amavuta ujya guhaha harayo usanga handitseho cholesterol free hari naho usanga handitseho cholesterol ye ku makursantage runaka yego njye mbibona rwose. Ni byiza kwita kuri izo pourcentage ukareba iyanditseho cholesterol free. Sure. Niyo nziza kurusha iriho y'ama cholesterol. Ayo niyo rero agenda akitekera mu mutsi. Iyo cholesterol? Yego. Niyende kwitekera mu mutsi ikaba yazatuma habaho kuziba k'umutsi amaraso ntabashe gutembera neza. Ibyo rero bibereye mu bwonko cyangwa hafi yabwo bituma bwa bwonko bugura umwuka ukabura amaraso ukabura ibyo kurya bisanzwe bitunga bityo za ngingo bwa bwonko bwakoreshaga cya gice cy'ubwonko cyakoreshaga zigatangira kugira ibibazo. Ibibazo rero bya stroke ni ibibazo biri emergency cyane. Ni ukuvuga medical emergency. Ni ibibazo by'ubuzima bikeneye ubutabazi bwihutirwa. Mu yandi magambo kiba ari ikibazo gishobora kwica umuntu vuba cyane. Niyo mpamvu usanga abantu benshi bashobora gupfa amarabira rimwe na rimwe akavuga ngo ntiyararwaye ntituzi kimwishe hari n'abahita bavuga ngo ubwo yarozwe nyine niyo mpamvu ahise apfa ariko hari igihe iyo usuzumye neza usanga ari ibyo bibazo aba yageze. Muganga ndagira ngo urakoze kudusobanurira ndumva indwara itoroshye none si ubwo muri make nko mu ntera urimo iyi ndwara umaze kudusobanurira icyo ari cyo watubwiye n'ibigitera ndagira ngo tubwire resume y'ibyo utubwiye ibitera mu ntera urimo kugira ngo twumve noneho uhita utubwira n'uburyo wayirinda birashoboka ni indwara watubwiye ko ahamoko atandukanye birashoboka tubwira mu ntera urimwe ukatubwira n'uburyo umuntu yayirinda buriya kuvuga mu nteruro imwe indwara iremereye gutyo biragora mu magambo make stroke ni ukuziba k'umutsi cyangwa guturika k'umutsi ugaburira ubwonko bikaba byaterwa na fats zishobora kugenda mu mutsi fats ni ya mavuta twavuze cholesterol bikaba byaterwa no kuvura kw'amaraso ashobora kuvurira mu mutsi kuvura byo biterwa n'iki n'ubundi burwayi bwihariye hari kondisiyo zituma amaraso ashobora kuvura bityo bikaba byaba ikibazo gikomeye soreka rero cyo twe kukinjiramo twumve ko iyo habayeho tuzakigarukaho iyo habayeho kuvura nabyo bishobora gutera muri make rero kuko hari ubwenge ijambo rimwe ryananiye ariko nuko nabyo none se ubwo iyo ndwara umuntu yayirinda ate kumenya uko wayirinda bisaba nanone kumenya ibyo bita facteur de risque ni kondisiyo zishyira umuntu mu byago byo kuba yarwara indwara iyo witegereje usanga abantu bakoresha umunyu mwinshi umunyu uwo turya serodotizine abantu bakoresha umunyu mwinshi baba bafite ibyago byinshi byo kurwara iriya ndwara abantu bakoresha agasembuye cyane inzoga oru nyinshi baba bafite ibyo byago byinshi abantu banywa itabi ryinshi nabo baba bafite ibyago byinshi byo kuba bagira ibyo bibazo abantu babyibushye cyane afite amavuta menshi mu mubiri aba yaragiye kiyakimira mu mitsi nabo baba bafite ibyago byinshi abantu rero bafite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso ukabije nabo kongera ibyago byo kuba umuntu yagira iyo stroke kuyirinda rero bisaba kumenya izo kondisiyo zose kwirinda ibyo byose hahandi rero ubashije kubyirinda ukamenya ukabasha kugabanya umuvuduko w'amaraso ku gipimo kiri normal
ukabasha kumena imiza bishoboka byanagushobokera ukakareka gasembuye icyo gihe uba wirinze ibyago byinshi byo kugira stroke kubasha kureka itabi cyangwa se kurimina imiza bishoboka kurireka nibyo byiza kurusha bigufasha kwirinda iyo stroke kugabanya ibiro cyangwa kugabanya amavuta ari mu mubiri abahanga hari uburyo babipima akaba yavuga ngo umuntu ufite mu ntahanga na gutya afite igipimo cy'amaraso gikwiranye n'umuntu ufite ndamukezi byawe ibyo nabyo birafasha igikomeye nanone dukunda kugarukaho kenshi ngire ngo ni kimwe mu bigize ubuzima cyane ikintu cyitwa imyitozo ngororamubiri ni ikintu gikomeye gifasha umubiri gukora neza kifasha kugabanya ya mavuta marigre ibyo warya ariko ya myitozo ikagenda ikabishwanyaguza bya bivuta bikagenda bigashira mu imyitozo ngororamubiri kandi ifasha kurengera isukari isukari mu mubiri bityo ukaba wirinze na diyabeti dore ko nayo iri muri factory do risk zo kuwagira stroke so siporo rero ni ikintu gikomeye gituma ubwonko bukora neza gituma amaraso atembera neza gituma ubuzima bugenda neza muri rusange ku buryo iyo uyikora uba wirinze stroke mu buryo bushoboka urakoze cyane ndagira noneho tubwire nibihe bimenyetso biranga iyi ndwara murakoze ku bijyanye n'ibimenyetso biranga iyi ndwara nk'uko ari indwara ishobora kubera mu bwonko kandi ubwonko bukora udona umubiri wose ushobora kugira ibimenyetso byinshi cyane bitandukanye hari n'ibiba biri specifique ku bagore n'ibiri specifique ku bagabo ariko mu by'ukuri ntabwo byose twabirondora nagerageje kureba nibura bitanu by'ingenzi bidashobora kubura ku uwo ari we wese warwaye indwara hari ukuba yagira mu kuba yatakaza sensibilité y'ingingo zimwe na zimwe akenshi umuntu ugize stroke ashobora gutakaza sensibilité y'uruhu siritu ku ruhande rumwe ugasanga nka pariti imwe yabaye paralize wamunusha ntabyumve wamubwira azamura ukuboko ntabibashe kugahuma we akaba yumva gusa no kwabaye n'ibinya icyo gikunze kugaragara ku bantu benshi bagize iyi ndwara ya stroke bijyanye n'igice cyafashwe umuntu ashobora gusa n'utakaje ubwonko ubwenge bwibutse agasa n'utaye ubwenge byitwa confusion cyangwa confusion mental akaba yagira ikibazo mu kuvuga atangira kunanirwa kuvuga ndetse akananirwa no kumva ibyo abandi bantu bavuze yanagira ibyo avuga ukumva aravuga ibintu bitajyanye kandi bigasanga ni ibintu bije mu buryo butunguranye hatanamaze n'igihe kinini avuga wenda ko ari icyo ataka umuntu ashobora kugira ikibazo cyo kureba bijyanye n'igice stroke yabereyemo ushobora guhita utakaza sensibilité ya vision ukatangira kubona ibikezikezi cyangwa ukanahuma burundu wagira ibyago kukureba mu rumuri ukumva urimo urashya umuntu ashobora guhita atakaza equilibre nimba wari uhagaze guhagarara bikanga ukaba wagira iserire ukitura hasi ushobora kunanirwa kugenda wumva nimba atakaje equilibre mu guhagarara unanirwa no kugenda do kutakaza balance muri position of course na coordination ya muvoma zawe ititakara umuntu ashobora no guhita yumva ariwe n'umutwe mu buryo butunguranye warimo wigendera cyangwa hari ibyo warimo ariko ukumva umutwe washushe hasisi n'ahatinguyemo ikintu umutwe ukakurya kandi mu buryo buri severe bukomeye cyane ibyo rero ni ibimenyetso nkuruza umuntu wagira icyo kimenyetso ni byiza guhita yegera ivuriro rimwegereye kugira barebe nimba nta kibazo cya stroke kugira ngo barebe niba nta kibazo cya stroke afite iyi ndwara siravurwa igakira twabikomojeho tuvuga ko hari abakira abandi bagapfa abandi bakasigarana ubumuga mu by'ukuri imibare mike barakira iyo babashije guhita babona ubuvuzi bwihuse ubwonko uturemangingo tugize ubwonko ni amwe mu maserire cyangwa mu turemangingo tutabasha kuba reversible iyo kamaje kwangirika reversible ni ukuvuga reversible ni ukuba kavurwa ngo gasubire uko kare kameze igihe kamaje kwangirika icyo gihe rero iyo stroke ikiba
batabasha kumenya ko ariyo, bashaka kuguha umuti cyangwa se bakabaga bagakuramo igice kiri kwangiza ibindi, hanyuma ibice bisigaye bikabasha gukora umuntu akaba yakira. Rero niho hahandi twavugaga ngo iyo abantu bose bavurwa abagera kuri kimwe cya gatatu bashobora gukira, abandi bagera kuri kimwe cya gatatu bashobora gupfa, abandi bagera kuri kimwe cya gatatu bakaba basigarana ubumuga ndetse bw'igihe cyose. Muganga, urakoze ku busobanuro duhaye ku ndwara ya stroke. Ndagira ngo noneho utubwire tugana ku musozo, ni ihe nama wagira abantu badukurikiye? Inama rero nagira abantu bakurikira Hembura TV n'ibindi biganiro bitandukanye byayo, bakwiye kumenya ko stroke ari indwara itungurana idakinishwa kandi kuvura kwayo bigoranye, na cyane ko ahanini usanga abantu bakunze kwivuza batinze, umva ibimenyetso akavuga ngo biraza gukira, biraza gukira, biraza gukira. Bakwiye gutinya stroke kuko iyo uko utinda umunota umwe utinzeho uba ushobora kugutwara ubuzima, bityo rero bakwiye kwirinda kurusha uko bategereza ko bagira ibimenyetso by'uburwayi. Uburyo bwo kwirinda twabukomojeho, abantu bakwiye kwita ku biryo barya, imiterere yabyo, bakita ku munyu bashyiramo, amavuta baryamo, ubwoko bw'ibiryo barya uko bimeze, bakibanda ku biryo by'imboga n'imbuto, bakagabanya inyama, imyunyu myinshi, itabi, inzoga, ibintu nk'ibyo, bakihatira gukora siporo cyangwa imyitozo ngororamubiri kugira ngo umubiri w'ubwawo ubashe guhora uyungurura cyangwa se usukura ya miyoboro y'amaraso cyane cyane mu bwonko, bityo babe babashije kwirinda stroke. Kwirinda rero biruta kwivuza. Ok muganga, turagushimiye ku mwanya duhaye. Namwe bakunzi bacu, bakunzi ba Hembura TV, Imana ibahe umugisha. Reka tubitse gukanda subscribe ndetse no kazogera kugira ngo ibiganiro tubagezaho mujye muhita mubibona ako kanya. Naho ubutaha ikiganiro cyacu, ikiganiro nibaza muganga, naho ubutaha bye.